abantu benshi bakunda football ariko bajya bibaza bati se football ituruka hehe football ituruka ku mana cyangwa se ituruka kuri satani ni nayo mpamvu aya mateka ugomba kumenya uburyo football yavutse n'uburyo naho football ituruka ubundi amateka tubwira yuko football yakinywe bwa mbere cyangwa se football yavumbuye bwa mbere mu ntambara y'isi ya mbere mu ntambara y'isi ya mbere rero ubw'abongereza bari ku rugamba baremajije gutsinda bashatse uburyo bishimisha baca umutwe umukozi w'Imana batangira gukina umutwe we ibaze ukuntu nawe football yavumbuwe ubu nibwo buryo football yavumbuwe irakwirakwira ku isi iranakundwa cyane ku isi bivuze ngo football yavumbuwe ari uko baciye umutwe umuntu ni ukuvuga ngo football rero ituruka kuri satani ntago football ituruka ku mana ni nayo mpamvu kera hariya I Roma mu Butaliyani ubwo hariya kwa Constantine bagira ngo ibigirwamana by'izuba ibigirwamana bitanga imvura ibigirwamana by'intambara murabizi ko hariya I Roma mu Butaliyani ariho habaga ibigirwamana byinshi bitandukanye mu buryo bwo kwizihiza rero ibigirwamana bashakaga ibihanga by'abantu bakabaca ibihanga cyane cyane murabizi ko hariya I Roma mu Butaliyani hariya muri stade y'I Roma bakundaga gutoteza ubwoko bw'Imana kandi bakundaga no kubukandamiza murabizi ko mu ntambara z'isi zagiye ziba yaba ari intambara y'isi ya mbere yaba ari intambara y'isi ya kabiri hagiye hapfa abayuda benshi n'ubwoko bw'Imana bwagiye bupfa cyane ubwo bagiranga ibigirwamana byabo babi byubahirize nyine babishimishe bacaga imitwe y'abantu bakayishyira muri stade bagakina ariko izo stade zari zarubatswe mu buryo bwo gutorezamo abasirikare cyangwa se mu buryo bw'intambara nk'imirwano bakazajya babirwana barwana izo stade ubundi zari zaragenewe imirwano ariko nyuma izo stade bakazajya baca abantu imitwe bakayikina bakazajya bayipasanya bayishota imigeri iyo mitwe noneho umwe mu banyabwenge aza kubona ukuntu bakina iyo mitwe aravuga ati se ndamutse mbanze ikintu kigaragaza ko kijya kumera nk'umutwe w'umuntu nibagikina kandi abantu bakarushaho kunezerwa niho rero bahise batangira kubanga karere ubwo ni ukubanga ibirere nyine bayibangamo umupira bakazajya babikina bazajya babanga amashashi bakabanga ibitambaro abanyabwenge baza kuvuga ati turebye shamburiyeri se tukazajya tuyihagiramo imbere ni uyu mukino ni waryoha ubwo bahita bashaka shamburiyeri umukino zamuka gutyo ariko uwo mukino wibuka aho waturutse ntago waturutse mu biganza by'Imana ahubwo waturutse kwa satani kubera ko abantu bacaga imitwe cyane cyane babaga ari abakozi b'Imana cyane murabizi ko mu ntambara y'isi ya mbere ariho ibintu byinshi by'ikoranabuhanga cyangwa se ibintu by'imikino byinshi byagiye bivumburwa mu ntambara y'isi ya mbere murabizi ko mu ntambara y'isi ya mbere ibintu bijyanye na karate ibintu bijyanye na kungufu ibintu bijyanye na football ibintu bijyanye mbese no kuvuga ngo ibintu byinshi cyane byagiye bivumburwa mu ntambara y'isi ya mbere football rero yavumbuwe ari uko baciye umuntu mutwe babongereza mu ntambara y'isi ya mbere abongereza baciye umutwe umuntu bamaje kumuca umutwe bakazajya bakina umutwe we nguko rero aho football yavumburiwe rero amahanga menshi bihugu byinshi bikazajya bitangira gukunda football nibwo football yaje kwamamara rero no kuvuga ngo umenye ko football yavumbuwe mu ntambara y'isi ya mbere baciye umutwe umukozi w'Imana bakazajya bakina umutwe w'umuntu football ibitangiriye aho ngaho ni Roma mu Butaliyani murabizi ko hariya muri stade y'I Roma baharenganyirizaga abakozi b'Imana bakaharenganyiriza abakirisitu naho bafataga imitwe y'abantu ariko cyane cyane buri ya Roma yagiye irenganya abakozi b'Imana cyane muribuka yuko uheriye mu gihe cyakera intumwa z'Imana zaraharenganyirizwaga murabizi ko na Paulo ariho bamuciriye umutwe hariya I Roma mu Butaliyani murabizi ko na Yohana umubatiza nawe bamuciye umutwe murabizi ko na Yakobo nawe bamuciye umutwe yego n'abakozi b'Imana benshi bagiye bacibwa imitwe abandi bagakubitwa bakajyanwa
mu nzu z'imbohe, abandi bakabatwika ari bazima, abandi bakabakururira muri stade y'i Roma bakabaca imitwe, imitwe yabo bakayitera amashote bakirirwa bayikinira muri stade y'i Roma. Ni ukuvuga ngo na Yohana baramufashe bamujugunya mu ngunguru yuzuye amazi, yuzuye amavuta, bamujugunyamo ari umusaza, bazi ko bari bo mu ukuremo yabaye utugufwa yashwanyaguritse, bagiye kureba basanga wa mugabo bajugunye mu ngunguru yuzuye amavuta bamukuramo yabaye umusore. Nibwo rero baje gutinya cyane baravuga ati uyu muntu tujugunye mu ngunguru y'amavuta yatokombeye agahita ahinduka umusore, tumukorere iki? Bamwe mu banyabwenge baravuga bati tumujyane ku kirwa cy'Ipatimu tumujugunyeyo, ntago ari bumara iminsi itatu. Nuko baragenda bamujugunya ku kirwa cy'Ipatimu, nyuma y'iminsi itatu baje kumureba basanga Yohana aracyari muzima. Uyu Yohana mbabwira ni Yohana wanditse ubutumwa bwiza, wanditse urwandiko rwa mbere, urwa kabiri n'urwa gatatu, Yohana wanditse n'ibyahishuwe. Nuko noneho nyuma y'iminsi itatu bagarutse bazi ko bari busanga yariwe na sikorupiyo, yariwe n'inyamaswa kubera ko nta muntu wararaga aho ngaho ku kirwa cy'Ipatimu, basanga ni muzima. Noneho bamwe baribwira bati reka tumuce ukuboko. Bamuce ukuboko, umwe mu basirikare aravuga ataraza kuva amaraso aze gupfa. Noneho barigendera. Noneho mu gitondo baza kugaruka baje kureba ko amaraso yamuvuyemo, kubera bari bamuciye ukuboko ko yavuye amaraso yapfuye. Basanga ahubwo handi bamutemye ukuboko, basanga ukuboko kwameze, basanga arimo kwandika ibyahishuwe agoswe n'abamarayika. Abo bagabo rero baratinya cyane, basanze ukuboko bamuciye kongiye ku kamera, basanga agoswe n'abamarayika, baratinya cyane bahita bagenda. Yohana rero niwe waramye cyane mu ntumwa, Yohana rero niwe wabayeho igihe kinini kurusha aba izindi ntumwa zose. Yego, intumwa nyinshi bagiye bazica nabi, murabizi ko na Petero bamubambye acuritse akaba agapfira ku musaraba, bamubambye acuritse, murabizi ko Barutoromayo nawe bamukuyeho uruhu bamusiga umunyu bamujugunya ku gasozi amara iminsi itatu aboroga. Urumva, bamukuyeho uruhu bamusiga umunyu bamujugunya ku gasozi amara iminsi itatu aboroga, nyuma za gupfa. Stefano bamuteye amabuye kugeza apfuye. Ni intumwa nyinshi cyane bagiye bakururira muri stade y'i Roma bakazicirayo. Mbese no kuvuga ngo cyane cyane ibi babikoraga kugira ngo bashimishe ibigirwamana by'i Roma. Hari mu i Roma rero niho ku isi, murabizi ko Roma niyo yari iyoboye isi, ariko iyoboye ari nka Roma nyirisitu cyangwa se ubupapa nibwo bwayoboraga Roma. Rero football rero bayikoreshaga mu buryo bwo gushimisha ibigirwamana by'i Roma mu Butaliyani. Harimo ibigirwamana by'izuba, ibigirwamana by'intambara, ibigirwamana bitanga imvura, ibigirwamana bitanga urubyaro. Ni ukuvuga ngo football niho yavumburiwe, ariko ikaba yaravumbuwe na Satani. Ni ukuvuga ngo ubundi football ituruka kwa Satani, kubera ko football bayikoreshaga mu buryo bwo kunezeza ibigirwamana by'i Roma mu Butaliyani. Okay, mumenya amateka rero, iki ni icyegeranyo yagezwagaho na Emma. Reka dukurikirane rero uko amateka akurikira, tubikurikirane muri ubu butumwa tugiye kumva muri aka kananga kameze nk'indirimbo. Reka twumve uko amateka akurikirana, kugira ngo amateka abe mu mitima yacu, tujye tuyabwira n'abana bacu. Ku ngoma y'umwami Asuwerusi hazi itegeko ry'ikubagaho yuko Abayuda bose bagomba kwicwa bakavaho bagasibangana ku ikarita y'isi. Amani bamushingira igiti kirekire cya mikono 70 ngaze kukigwaho, nawe utega umutego ukiguruka kiwureba. None isabato uyu munsi barayikuraho, harabaha karengane ku bwoko bw'Imana. Utwara abandi iminyago nawe bazamutwaraho iminyago, ubuza abandi umudendezo nawe bazawumubuza, uwicisha inkota nawe azicishwa indi. Uwiteka avuze ngo kuko wabujije abandi umudendezo, dore Uwiteka aguteje mugiga, aguteje ibyorezo, inkota igiye kukurya n'inzara. Dig.
Danieli na Saturake na Mishake na Abidenego batujyana I Babuloni turi imbohe tuba bacakara mu gihugu cy'I Babuloni umwami ashyiraho itegeko yuko tugomba kuramya igishushanyo batwenyegereje itanura karindwi batuzaniye icyumweru gisobanuye ku wa mbere w'iminsi irindwi ngo turamye icyumweru cy'ikigirwamana cy'izuba ngo turamye urukingo njyewe Danieli nari ndi Babuloni kwa Nebukadinezari hazi itegeko ryikubagaho yuko umuntu wese agomba gusenga umwami nuko ndapfukama nasenga ku munsi nasengaga gatatu ku munsi baramfata banjugunya mu rwobo rw'intare ingeze mu rwobo rw'intare intare zindinda imbeho uwiteka niringiye arandokora nta cyabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa rwose bakamera nk'abari Nigeria iyi miti wayisanga hano mu mujyi wa Kigali tubafitiye umuti uvura kanseri na diabete umuti w'amavangingo ducimye ku badamu tuvura ubugumba n'uburemba umuti w'ubucuruzi umuti w'urukundo umuti ugaruye ibyibwe dutanga uruhereko umuti wo gutera akabariro ku bagabo tubafitiye umuti ukuza igitsina dutanga umuti ugahurwa kwikinisha tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini tuvura amarozi y'amoko yose amaryano amategano n'amahuherano twatanze promosiyo ku mafaranga 10,000 gusa gisuzumiro ugacyura n'umuti nimero zacu ni 0795 55 76 31 cyangwa se 0783 98 18 428 cyangwa se 0753 52 11 96 9.